Ami TV turabashuje aho muherereye mu mpande zose z'isi, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'iburengero bwaryo, dukomeza kwihanganisha abarwayi, abafite ibibazo bitandukanye, Nyagasani abacira inzira. Rero aho muri hose mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Uyu munsi rero tugiye gusoma nanone ibaruwa y'umukunzi wacu watwandikiye utarashatse kwivuga izina. Mwiriwe, maze amezi 2 nkoze ubukwe. Mbere y'uko nkora ubukwe nari narakundanye n'umukobwa ari we nahaye amasezerano ko nzamugira umugore, ariko siko byaje kugenda kuko tumaze imyaka 2 dutandukanye. Twaje gutandukana twese bitaduturutseho kubw'impamvu z'amarozi ya bamwe muri famiye batifuzaga ko twabana. Gutandukana nawe byangizeho ingaruka cyane ku buryo naje kujya nkurikiranwa n'abaganga kubera kumubura mu buryo butari busobanutse. Haje kugera igihe kingana n'imyaka 2 tutavugana, nawe aza gukundana n'undi musore baza kubana, ubu bamaze imyaka 2 babanye. Nyuma twaje guhura namaze gutora imbaraga no kwivuza, twarahuye turaganira twese tubura ubwarekurana. Amarira aba menshi ku buryo byabaye nka kumwe kwa mbere tugihura duteretana. Ntababeshya umugore nazanye sinkimukunda. Namaze kubona ko nubwo namuzanye kwari ukwinginga ibikomere, nyamara urukundo rwanjye rwo mu mutima ruracyari kuri wa wundi wa mbere. Ikibazo mfite rero, numva nta mahoro mfite kandi n'uwo musheri wanjye wa kera aho tumaze kumenyera icyadutandukanyije ntabwo agituza. Mu by'ukuri rero si uburaya cyangwa ubuhehesi cyangwa se akaba ari bwo mu by'ukuri rero si uburaya cyangwa ubuhehesi ngo nibwo bumfitiye, ahubwo nuko nsigaye mbona kubaho ntamufite muri njyewe birutwa no gupfa. Nifuza ko twakongera tukabana nka mbere. Bakunzi ba Ami TV, namaze gusobanukirwa urukundo rwa nyarwo no kubana n'umuntu utamufitiye urukundo ari uburyo bwo kugira ngo wongere usubire mu rukundo ariko atari ibya nyabyo. Ubu rero ikibazo twese dufite, nifuza ko twakongera tukabana nka mbere, cyane ko nawe yahise abinsaba ko urugo arimo atigeze arugiriramo umugisha. Byari nko kwikiza. Ikibazo rero twese dufite ni uko twese dufite abafasha kandi twasezeranye mu mategeko. Ese bakunzi ba Ami TV, ni iyihe nama mwatugira ko twese njyewe nawe dukundana kandi akaba afite umugabo nanjye nkaba mfite umugore, kandi abo bagore tubana nabo tubatera ibikomere? Urumva kuba ubana n'umuntu kandi utamukunda nabyo ni ikindi kibaho. Rero bakunzi ba Ami TV, nagira ngo mumfashe rwose, ndaremerewe, mfite ikibazo kinkomereye, kandi n'uwo mwana w'umukobwa nawe urumva ko urugo yashatsemo nawe nta mahoro yarugiriyemo, ahubwo bwari uburyo bwo kugira ngo yikize. Rero inama zanjye nabasabaga, ndagira ngo mumfashe rwose mwokagira Imana. Rero murakoze, bye.